nyine ngo bumvishije ibyabaye ngo baravuga ngo natwe reka tubyivangemo ngo niba ari intambara ngo ibe intambara ngo nta kuntu batesha abandi bana agaciro bari bagiye kwibanira nyine kubera ko iwanyu bamenye ko twite nyine barimo kurwanirira kugira ngo tubane nyine ngo banadukoreshereze ubukwe ngo bahita baza nyine ngo bazana polisi ngo ntabwo kunyumva ndakumva sheri narose nyine mama w'uwo mwana ariko nyumva nyine ngo kwa kundi nyine umuntu avuga ngo nka gutya nyine ndi mu kazi nabona arataha mu Rwanda uri kumva ariko nyumva gerageza wongere ijwi noneho ngo njye nawe twari dufitanye gahunda nk'ibisanzwe nyine uko bizi ko tujyana gahunda noneho ngo hari umukobwa ngo uturanye na ba Mukanoheri ariko ngo ntabwo muzi izina nyine njyewe ngo ni wowe umuzi ngo aturanye na ba Mukanoheri ngo njye nawe tutari tuba kuvugana ngo uwo mukobwa arimo kukumva uri kumva ngo niba kubwira inzozi narose ukuntu ari mbi noneho turapanga ibyo dupanga njye nawe dupanga nyine ko tuzajya kuba nyine Gatsibo nyine Kabarore njye nawe ngo duhana gahunda yuko nyine ndi buze tugaza tujya mu isoko tukagira ibyo tugura turimo kuganira byari byacu ukuntu tuba twana twishimye twimereye neza ndakumva umunsi wo gutaha nyine uragera mfata imodoka nyine yo kunyura nyine nk'ibisanzwe yo gutaha ndakumva noneho ngo ngeze aha Imbarara ubu nyine ubu ntabwo uhazi noneho kwa kundi imodoka ihagarara ishaka kwinjizamo abandi bantu urumva ngo nawe aba arinjiye akimara kwinjira sinamenye nyine umuntu uko yinjiye mu modoka nk'ibisanzwe turakomeza turagenda kwa kundi umuntu asinzira mu modoka ngiye gukanguka ngo mbona ku ruhande rwanje yicaye ku ruhande rwanje ngo arimo kundeba anyitegereza niyo mpamvu nkubwira ngo njyewe natandukanye n'umuntu dukundana tukamarana igihe tutarasubirana biragoye ko namugarukaho kuko ntabwo maze ibintu anekerezaho ngo atangira kunganiriza neza turaganira tukimara kuganira arambaza ati se uratashye uzasubira Kampala ngo ndamubwira ngo wapi ngo ahita ambaza ngo rero ngo wese usanga Angelique wawe ngo umukobwa ukunda cyane umukobwa wa mbere ku isi ngo umukobwa urutisha umukobwa wawe urumva nanjye ndamubwira ngo ahubwo usibye na Angelique uwo nguwo uvuga nubwo namuzi nta wundi mukobwa najya gutereta ngo mwima agaciro nyine ngo ibyo avuga byose umukobwa ntaba anereta aho ari we wese yaba ari umuntu ufite agaciro kuruta ibindi byose ngo cyane rwose ngo nicyo mbakundira ngo ahita ambwira
umaze kureba ngo amabere aguye urashaka abagifite amabere ahagaze uri kumva. ndamubwira ati ariko nawe wamaze kumbwira yuko wamaze guhitamo undi muntu kubera igihe twari tutabana nyine wowe kwifata byarakunaniye uhita wigira mu bindi, none sinzi impamvu ari ibyo bintu. ndamubwira ati ndakubaha nk'umuntu nyine dufitanye umwana, ndakubaha nk'umuntu wankoreye byinshi, ariko saa izi ngizi ntabwo ndi buze kukubaha nk'umugore wanjye, ndagufata nk'umuntu usanzwe. ngo mpita mubwiza ukuri, ahubwo bibaye byiza yaganira bisanzwe byiza akambaza amakuru y'umwana kuruta uko yajya kuzana ibyo bintu. arangije arambwira turabeshya turagera nayo mpaka, ati imodoka aho iri bungeze uratega moto ikugeza ku mupaka nanjye nyitege, ati mpaka aho uri bujye ndagukurikira. ndaceceka, turakomeza turagenda, tugeze nyine iriya ahantu hitwa i Muhanga, aho tuvira mu modoka tugahita dufata moto zo kutuzana mu rugo. urumva ngo nyine ngo njyewe ngo mpita nibagirwa televiziyo yanjye mu modoka, hari imodoka yagiye, ngo mpita mfata moto, nari kugenda aho nyiha ibintu nari mfite byose ngo binjyanire mu rugo, nanjye ngo mpita mfata akandi kamodoka kari bunjane nyine nkagurikira ya modoka ya bisi najemo naretsemo nyine televiziyo yanjye. urumva nyamukobwa ngo asigara aho ngaho arimo gushaka moto, ngo arambwira ngo mpaka ngo ndaguma aha ngaha mpaka uhansanga. navuga ati none se ninyura iriya mwinyurira iriya mu zindi nzira turi burara aha ngaha. mpita ngenda nkurikira ya modoka nza kuyifatira ahantu hafi, ngo televiziyo yanjye barayima, mpita afata nyine indi moto iri bunjane home nyine, nyura ahandi hatari hahandi. ari kumva ngo nyinjira ku mupaka, kwa kundi nyine umupaka urimo kwerekana ibyangombwa bagupima. urabizi ko iyo nyine urimo gutaha mu Rwanda ku mupaka baragupima niba wenda utazanye uburwayi za Ebola n'ibindi. uri kunyumva? nuko ngeze mu rugo ngo nyine nsanga nta mayinite mfite, ngo njya ahantu kugura amayinite, maze kuyagura ngo mpita muhamagara ngo ndakubwira ngo nahageze. nyine ngo kubera ko nawe wari wumbuye cyane uhita umbwira ko ugiye kuza kundeba mu rugo, sibyo? ngo ariko ngo njye nawe ngo nyine ngo imyaka yose tumaranye dukundana ngo twari twarubatse inzu nziza, ariko nyine wowe nyine ngo twari twarayujuje nyine imeze neza hariya mu rugo. ngo uraza nyine ngo nsanga mu rugo ngo barimo kunyesitarira amashanyarazi mu nzu. nuko turicara njye nawe tangira kuganira, wari wumbuye nyine nk'abantu dukundana, nyine turiganira turenjoyinga. nuko nyamukobwa tugiye kugeza nka saa sita, aho amashanyarazi basoje kwesitara byose byarangiye, nyamukobwa baraje nyine adusanga njye nawe turimo kurya. urumva? noneho bahita ngo aza ngashaka kuwukubita umugeri ku nda, nyine ngo wari utwite ngo ariko inda itaragaragara. urumva? ngashaka kuwukubita umugeri ku nda, nyine ngo mpita nitambika aho nkubita mu gatuza. ngo aho nkubise mu gatuza ngo mpita ncira amaraso. umaze gucira amaraso nyine ngo mpita mufata, mpita muhambirana n'imigozi, nyine ngo ndamuhambira. urumva? ngo maze kumuhambira nawe ngo nyine ngo urahaguruka
ngo urimo kurira, ngo mpita mubaza ngo urarizwa n'iki kandi nta kintu cyagukozeho. Ngo urambwira ngo nyine ngo urebye amaraso kandi ngo wowe ngo utinya amaraso. Nuko ngo nyine ngo mama araza ngo aragusohora ngo kujyana hanze. Ari kunyumva? Halo? ndakumva. Ngo bagusohora hanze barakubwira ati bihorere, ati babanze bacemukane nyine basozanye ibyabo. Ati buri umwe yibwiza ukuri. Urumva? None ngo ahita haza wa mukobwa ngo ni inshuti ya Mukanoheri, ngo ahita aza ngo adusanga nk'uko reba hanze batangira kuguseka. Ngo Angelique ngo narakubwiye ngo kutava ku mugabo wanje, ngo uriya muhungu nje ngo naramukunze, ngo kandi ngo nifuzaga no kumutwara, ngo nuko nyine wabibayemo seri basanga umutwite. Noneho nanjye mpita mbyumva, maze kubyumva ngo nyine na mama Justine ngo ahita amwumva, ngo ahita asohoka, ngo ahita amufata, ngo ahita amuca umutwe, ngo aciye umukobwa umutwe. Urumva? ngo amaze kumuca umutwe ngo umutwe guhita wisubizaho. ngo arangije ngo nakubwiye amabanga yose ngibyo birirwamo none uranyihindutse. ngo rero ngo nyamukobwa ahita amubaza ati mbabarira, ati ntabwo narinze ko ari wowe, ati numvaga ari akandi gashyano k'agakobwa kajemo. Koko ndangije ndeba uwo mukobwa ngo ndamureba, ngo nyine mwabona ari nk'umukobwa tumeze nk'aho twiganye kera, ngo nko mu wa mbere primaire, ngo ariko ngo ntabwo namwibukaga, ngo ariko ngo nabonaga ngo yarakuze, ngo yarabyibushe nyine gutya. Ndangije mpita mufata mushyira kuri moto ngo turagenda. Ngo arangije ngo uriya dukurikiza amabuye ngo turajya hehe, ngo mpita mpagarara, ngo ahita afata igifunguzo cy'inzu ariruka, ngo niye. Urumva? Yirukanze ngo polisi ngo ihita imurasa akaguru, ngo ntabwo nzi ahantu polisi yavuye, ngo ihita imurasa akaguru. Irangije ngo iramuzana ngo asobanure neza uburyo nyine abangamira abantu. Ariko ngo polisi ngo nyuma yaho ngo ni iwanyu bayizanye nyine, ngo bumvishije ibyabaye, ngo baravuga ngo natwe reka tubyivangemo, ngo niba ari intambara ngo ibe intambara, ngo nta kuntu batesha abandi bana agaciro bari bagiye kwibanira nyine, kubera ko iwanyu bamenye ko twite nyine barimo kurwanirira kugira ngo tubane, nyine ngo banadukoreshereze ubukwe. Ngo bahita baza nyine ngo bazana polisi, ngo twumva baramubaza nicyo kintu kikubabaza, ati niyo nuko bantwarira umugabo, mumara imyaka ingahe mutari kumwe? Ati ni imyaka 4. Ati muri iyo myaka 4 mwajyaga muganira muvugana? Atoya. Waramuhamagaye anga kugufata? Niyo ntabwo nabaga mfite amayinite. Ntabwo wabaga ufite megabyte ngo muvugane kuri WhatsApp? Wapi? Ati none se ati nyuma yaho ati ari wowe nawe ni ikihe kintu nyine cyatumye mutandukana? Ati nanjye ntabwo nyizi. Arangije aravuga ati baramubwira ngo iyo umugabo aza kuba agukunda ngo ntabwo ari guhitamo gushaka undi, yari kugarukira, ariko wasanga hari impamvu, ngo nyine ngo bakabura ugata bose ngo bahita basakuza nyine ibyo kurota. Hari ukuntu nyine inzozi zihita zivangamo ibindi bintu, ukibaza ngo abantu bavuye hehe. Bose barasakuza bavuga ngo wajyaga ku misave gutya na gutya ugasinda, umukobwa ukuru uguzi ko ufite umwana ngo ugasinda ukihandagaza ukajya mu bagabo, nyine ibintu nk'ibyo bakagenda babivuga. Noneho ngo umukobwa wahita nyine ngo ababwira ngo reka njye kunyara, ngo anyura inyuma, ngo ahita ajya mu nzu nyine, ngo njye nawe cyaje tuba kuganira, ngo hari ibiryo byari ku meza twicaranye tutarayipfundura ngo turye. Ngo ahita agenda ngo ashyiramo igishinja nyine kirimo uburozi. Urumva? Uri kumva? Halo? Ndakumva. Noneho ngo baramubwira ngo
ngo ugiye gusaba umugabo wawe imbabazi niba ari n'umugabo wawe niba ari ex wawe, ngo ariko imbabazi ntazikwima, ngo turabona ushonje, ngo turaza kure kugenda urye biriya biryo noneho yigendere. Baravuga ngo ntabwo yansaba imbabazi, ngo njyewe ngo wapi, ngo ntabwo nabyemera. ngo arasakuza nyine, ngo arangije ngo ngewe kugira ngo mbaveho nigendere mbaveho, ntibagenda babanze barya ibiryo byabo ndeke kubatesha umwanya. ngo aravuga ngo n'ubundi iyo ukunda umuntu ngo ntabwo umushyiraho puresha uramwitondesha. Ati nanjye namwitondesha ntabwo nibwo ngiye kumushyiraho puresha, ntibagenda babanze barye ibiryo byabo. ngo akubwira wowe ngo ugende, ngo ugenda ngo ube urimo kurya, ngo maze nganire n'umugabo wanjye nawe, ngo nyine ngo mubaze impamvu yaguhisemo, ngo nanjye mubaze impamvu yanyanze. ngo yabikubwiye gutyo ngo uhita wishima, ngo wumva ko yakugiriye impuhwe, ngo nyine ngo uhita ugenda mu nzu. ugeze mu nzu ngo uricara, ngo arakubaza ngo utarimo kurya, ngo ati njyewe ntabwo nabipfundura, hano ni ubwa mbere maje, ntabwo narya umugabo wanjye adahari, ndashaka aze aba ari we uza dusangire. ngo urabyanga, umaze kubyanga ngo ahita abacika abo ngabo, ngo ahita agenda arabigutamika. ngo abigutamitse ngo mpita nza nanjye mpita mbigukura mu kanwa, mpita afata igitambaro ndaguhanagura. ngo maze kuguhanagura ngo mpita mukubita urushyi, umukubise urushyi ngo ahita akurayo ngo nyine ngo akurayo ngo agacupa karimo amata. ngo aravuga ati rero byose nabikoraga kugira ngo ndebe ukuntu uri buri yakitinga, ngo mbabarire ntabwo narimo kugira gute kubikorana ubushake. ngo ahita akuraho nuza litiro nyine nziza isa neza, ngo irimo amata y'ikivuguto. uri kumva, kubera ko nyine uzi ko nyakunda, ahita avuga ati ndabizi ko ukunda amata, ati banza unywa amata, ati njyewe ndigendeye sinzongera kuvuga, tunendaga ngo ndebe ukuntu buri yakitinga ndamutse nyine nisajije. urumva, ngo nyine ngo amata ngo sinzi ukuntu byagenze, ngo ndayapfundura ndayanywa. ngo maze kuyanywa nkajya numva umuriro mu nda urimo kwaka, numva harimo ibintu bimeze nk'umuriro birimo kunyotsa nyine. ndangije ngo mpita nywa amazi, nkanywa amazi akonje akaguma haka umuriro mpaka nywa amazi indi iruzura. maze kuzura ngo mbura ubuhaguruka. ngo ndangije ngo mpita nsaba uruhitirizo. urumva, ngo mpita nyine ngo ndavuga ngo ngiye gutobora ku nda ngo amazi asohoke, ngo ubundi mutima urambwira ngo nshobora gupfa. ndangije ngo ndakubwira ngo uze wowe, ngo ndakubwira ngo uze nyine ngo ushyireho umunwa uyakururisha umunwa wawe. ndangije ngo nibuka yuko mu nda harimo kwaka umuriro, nawe bishobora kukwinjira bigahita bikotsa mu nda n'umwana urimo akaba yakanjirika. ngo mpita mvuga ngo ngiye kwirutsa, kwa kundi umuntu ashyira urutoki mu kanwa agahita aruka. ngo ndushyizemo ngo ndaruka, maze kuruka ngo nduka ibintu by'umukara, kandi nanyweye amata y'umweru, nduka ibintu by'umukara byinshi by'umukara. maze kubiruka mpita nitura hasi. maze kwitura hasi ngo nyine ngo abantu bakazajya bazana inuza bahuha umuyaga nyine gutya, mpita magurutse ngo nta kindi kintu nahise ntekereza. ngo nyine ngo bihoye iki yari afite moto ngo aparitse aho ngaho, mpita nyifata natamubwiye, ngo mpita nkurikira uwo mukobwa, ngo mukurikira ngo polisi irimo kumumanura ngo kuri polisi. ngo mbasanga bageze ipfira kwa wa mupfumu hahandi kwa Julius. uri kumva, noneho mpita mparika moto mpita mufata. maze kumufata ahita akuraho pisito, andasa akaboko, arasa aka kabiri, andasa isasu mu gatuza, nitura hasi. ngo mbura imbaraga zo guhaguruka,
polisi ihita imubaza ngo imbunda yayikuye hehe, ngo bababwire ko yayibye umupolisi wari uri aho ngaho ngo igihe bari bicaye ruguru. Urumva? Noneho njyewe nta mbaraga mfite zo guhaguruka nyine, ngo nyine ngo impuhwe ziramwica, ngo nyine ngo mbabarire, kwa kundi nyine yunamye arimo nyine gutega ugutwi niba umutima ukirimo gutera, nanjye mpita mukubita umutwe ahita agwa hariya agaramye, mpita musangaho namukubita, maze kumukubita ngo buraje, ngo maze kuza ngo nyine ngo nawe ngo uhita ngo umuhambira ngo igitenge ku munwa, umaze kumuhambira igitenge ku munwa uhita umusuka amazi ashyushye, ngo nyine ngo ahita ahwera, ngo turamufata tumushyira mu kadeyi, turavuga tujya kugutwara iwanyu tukwigereza ku muryango, ngo tumutware iwabo. Tumutwaye iwabo turavuga ngo twebwe turemera kumureka ahangaha ari muzima nta kibazo afite, tumuvuze buri kintu cyose, tumwiteho, niturangiza asaba ikintu yumva ashaka tukimuhe, aturekere amahoro yacu. Urumva? Noneho ngo akimara kuzanzamuka ngo aravuga ngo ashaka amazi yo kunywa, ngo nyina aramubwira ngo ibyo byose niba abizanye ngo ubanza wumve. Noneho ngo umuzanire amazi yo kunywa, ngo nyine ngo wari ufite iwanyu amazi ari muri firigo ngo uhite uyazana. Amaze kuyazana uramuha, aranywa, akimara kunywa nyine ngo ubona noneho ameze neza, nta mutima mubi, ngo umukobwa we araza ahita amusuhuza, ugatangira kumubaza ngo mama ngo papa wanjye ari hehe. Urumva? Nyine ngo umwana ntabwo yaranzi. Urumva? Nyine amubaza ngo papa, warangira aramubwira ngo dore papa wa n'uyu nguyu. Ngo Justina ngo ahita avuga ati njyewe rero ati uyu nguyu ati yanguriye ikidiya, ati yanguriye bombo, ati ntabwo nari nzi ko ari papa. Nyamukobwa mfashe Justina nimufashe gutya kwa kundi umuntu aba ateruye umwana, wahita afata igiti kiremera kinkubita mu mutwe, nyine kwa kundi umuntu agutunga akaguta igiti mu mutwe, nyine ngo mutaritura hasi n'umwana, ngo Justina avunika akaboko, avunitse akaboko ngo ahita arira, ngo Hasani ahita amutwara kwa muganga. Amaze kumutwara kwa muganga ngo uriya nyamukobwa ahita azana amazi ashyushye, abanyasamura akanywa yasukayo. Urumva? Amaze kuyasukayo nawe ngo umujinya wahise ukwica, uhita uva na esanse, uhita utwika aho ngaho twese twari turimo twese tujyane, ngo hanga gushya, ngo noneho ngo uhita urivumbura ngo urataha, ngo njyewe nubone ntabwo umuntu nshaka, reka ntitari mugumane umugabo wanyu. Ugeze mu rugo iwanyu ngo barakubwira ngo umugabo amusize mu bibazo, rero wowe kubera ko ari mu bibazo uramusize. Ngo uhita wiyumvira, utekereza ukuntu utwite, nyine utekereza byinshi, urangije usohora ibaga irimo ibyawe byose. Ngo bahita kwa Budoni ngo bari bafite imodoka nyine ikunze gutwara abantu, uhita shyiramo ibintu byawe, umaze kubishyiramo uhita ubwira abantu nyine wari hariho abantu ngo barababwira ngo banerure, ngo bashyiremo, ngo badutware kwa muganga. Urumva? Baje bataranerura gutya ndamaguruka. Urumva? Maze guhaguruka wowe ngo wicaye mu modoka ngutegereje ngo banzane nyine. Ndamaguruka ndaza ndakubaza ngo ushaka ko tujya he, ngo urambwira ngo tugiye kwigira Akabarore, ngo nyine ngo njyewe ngo maze kohereza amafaranga banshakira inzu tuzabamo, ngo hanga ntabwo twashobora, ntabwo twakomeza kubana n'imiryango itadushaka, twigendere. Ngo ndakubwira ngo ke ntaribi, ngo reka nzi tubiri inyuma. Subiye inyuma umusanga umukobwa arimo gukubita umwana we, ngo amuhora njyewe ngo gutusuhuza so, ngo nyine nta kintu yaguhaye, wowe reka akabanza akaguha amafaranga kugura irindazi, nanjye ngo umujinya uranyica. Turafatana nyine kwa kundi nyine burimo
umeze nk'urimo kurwana n'umuntu, ariko nyine urabona harimo ukuntu umukobwa umufata kubera nyine gushaka kubura imbaraga akakuruma, wahita nduma ku kaboko, niyo kaboko mpita mukubita urushyi rwo kwitama, mukubita urundi rushyi rwo kwitama ku rindi tama, mukubita ivi mu gatuza, ahita agwa hasi, aguye hasi nanjye ngo baramfata, bamfashe wahita nema akaguru, anenya akaguru nanjye mpita mufata mwinjiza mu nzu, mushyira mu cyumba cye iwabo, mpita nshyiraho ingufuri ndayifunga, arayica, maze kuyica aravuga ngo nta hantu wajya, wahita nyambura ubusa mu bantu, wanyambura ubusa mu bantu, nahise nkora ikindi mitani ngo murumuna wawe wahita aza, atazana igitenge ahita agikenyera, akinyenyeraho nyine, ukumva nambaye boxer yonyine, wahita agikenyeraho, wahita nsohora, umaze kunsohora nguriya ngo ahita asohoka, ngo arongera ngo asukaho amazi, ukumva wasutseho amazi, mpita nkuraho imbunda mushaka kumurasa nyine, nk'umuntu ngo yareba amasasu 3, mushaka kumurasa ibyo mu gahanga no mu gituza no kunda, kugira ngo nyine byose birangire, niba ari kufunga banjyane, nyine nari maze kurambirwa nyine, ngo nararisohora ngo ndirase, nyine uhita umpamagara kuri telefone, ngo urambwira ngo natinze, ngo mpita nkukupa, ngo natinze nyine, ngo wari mu modoka, ngo wumva ko nagutinde, uhita umpamagara kuri telefone, tumwira ngo natinze ndagukupa, nongera kumurasa, urongera urahamagara, telefone ikomeza kumbangamira mu mufuka, mbona mpita nyishyira umuntu uza mu ikote nari nambaye, igikote, noneho ngo nicenyeye n'igitenge murumuna wawe yari yagize gute yanzaniye, nje ngo mpita afata telefone nyifashe, nibwo nahise nkanguka gutya ndimo kujya kugufata, none aha ngaha umpamagaye, ariko nyine urumva kumpamagara kwawe ntabwo umuntu nyine umupangu nari ndiho ntabwo nari nakawushoje, mpamvu narose, ariko nareba umuntu narose n'ibintu yankoreye, ntari atekereza n'imbaraga ze n'uburyo ameze, ntareba ari umuntu waho ngo wafeke, umuntu utagira n'imbaraga, wenda yaza ko ari nk'umuntu usanzwe ugira amahane, ari nk'ukuntu umukobwa we asanzwe ari umunyamahane nyine, nawe ujya ubabona abakobwa b'abanyamahane nyine, yigaragaza nk'umuntu ufite imbaraga, yigaragaza nk'umuntu ushoboye buri kintu cyose, ariko nk'umukobwa w'urubuto ukabona n'umuntu umereye gutya, nicyo kintu nanjye sheri sinzigera nkubwiza ukuri, nawe nubwo ngukunda wowe, ntandukanye nawe ukwezi ukarangira, kwa kabiri ukarangira, nahita nkureka burundu, ntabwo nakongera gukundana nawe, ntabwo nakongera kugarura mu buzima bwanjye, ndabikubwira nk'umuntu ugukunda, ibi bintu ntibizabeho, ntituzatandukane, tuzagumane mu bibi no mu byiza, ninkubera mubi uzambabarire, nawe numbera mubi nzakubabarira, cyangwa se mufate nk'uko uri, n'ubundi ntabwo umuntu yaba mwiza ahantu hose, ushobora kuba uri mwiza ku isura, ariko ahandi ukaba uri mubi, ugasanga wenda ahandi hose uri mwiza, ugasanga ugira umutima mubi, nzagufata nk'uko uri rero, ko njyewe ntabwo mba nshaka kugira ngo ntandukane n'umuntu yumva ko ari njyewe mubi, happy, even no kumva ko ari njyewe mubi ntabwo mba mbishaka, ndakuze, ndi umuhungu ukuze, wenda wo mu myaka uracari mutoya, ndagerageza ngufate nk'uko uri, n'ubundi ndabizi akubwana ntabwo kazabura, tuzabana ariko ntabwo kabura, ndagerageza kukwihanganira kandi nawe uzanyihanganire, mu bibi byose tuzanyuramo uzihangane, sibyo? Ariko njyewe muri kamere yanjye nuko nyine sinigeze nkunda abakobwa benshi, ariko njyewe muri kamere yanjye sinjya nkunda gutandukana n'umuntu ngo nyuma nsubirane nawe, ni ibintu bitajya bimbamo, mba mutekereza ukundi kuntu, mpita nimajinamo yuko yamaze kubona abandi bagabo, ku buryo nyine niyo nasubirana none ubundi yazajya ndandekaho akigendera, niyo mpamvu mba nafashe icyo cyemezo, kandi
ntuzigera njyewe usubirana na ex wanjye niba ari ex wanjye nyine umuntu tuba twaratandukanye sinasubirana nawe uko byagenda kose sinasubirana nawe. Ndagukunda gahunda dufitanye ningera mu Rwanda tuzayishyira mu bikorwa dukore twiteze imbere, ariko ngomba kumenya yuko iyi si iyo muri mu rukundo mwishimye muba mucicijwe n'abanzi, kuko ahantu hari urukundo burya n'umwanzi aba ahari. sinzi urimo kumva icyo kintu. Abantu bakundana cyangwa byakunda baba bacikijwe n'abandi bantu babanga. Sex ngo yakwanzoye ya n'abandi bantu hari ukuntu umuntu areba mukundana akumva bitamushimishije. Ndakubwiza ukuri. Ndimo ndabibwira wowe. Uko nyumva. Ahantu hari urukundo n'umwanzi aba ahari. Ntabwo urimo kumureba we yigaragaza caje noneho finally mujye gushyira ibintu byanyu mu bikorwa. Nibwo yigaragaza caje muvuye mu murenge mugeze mu rugo mugiye gukora ubukwe caje uwo muntu kandi agashira kenshi aba ari umuntu wa hafi. Ntabwo umwanzi ava kure, umuntu uva kure se yabashaka gushaka hica yaba yunguka iki umuntu utakuzi, wa muntu wawe ukuzi wa muntu noneho ntabwo unakesha kenshi ava no muri famiye, usibye no mu ex wawe wakugirira ishyari ashaka kukubangamira, n'umuntu wo mu muryango waba no mu miryango hari ukuntu akora akavuga ati njyewe umukobwa wanjye byaranze yaragumiwe cyangwa se yabyariye mu rugo none ngo baramutwara. Nyine ibintu nk'ibi abantu bakugirira ishyari biri mu rukundo. Ive no ku basore hari ukuntu nyine ukora umusore wenda kwifata bikanga ugatera umukobwa inda akabyara nimubane ukomeza gukunda umwana wawe, ariko ejo ukavuga uti n'ubundi ntabwo wabana n'umuntu mudakundana utamukunda atagukunda, aho kugira ngo bane nawe ubone uko twabyaranye byatangubwiza kuri bana atagukunda ahubwo ukikomereza ubuzima nanjye ngakomeza ubundi wabizanamo ishyari nyine tugahangana. So niba uzi ko dukundana ugomba kumenya yuko byanga byakunda hari abanzi bagucikije kandi barabizi ko dukundana. Niyo mpamvu baba bafite umunsi baguteze, niyo mpamvu ujya kubona umusore n'umukobwa iyo bagiye gushakana kenshi na kenshi nko mu byaro nyine natwe bo mu byaro akenshi na kenshi ntabwo bavuga, babikora gutyo bagapanga ibintu byabo ari babiri kandi ukirinda kubibwira undi muntu wa gatatu ukabimenya naho gutyo ku buryo abantu baguteze ku munsi batekereje gushaka bakazisanga barashatse batabizi. Uzambabarire dupanga ibintu byinshi wenda iwanyu bazabimenye, ariko ntukizere abakobwa b'inshuti zawe kuko nk'uwo mukobwa nakubwiraga ngo ni inshuti ya Mukantoheri ntabwo se ni Mukantoheri wabikoze ukari usanzwe uzi ko nawe tubirimo. Rero ubwo ni uko nyine ni gutyo byagenze, ariko inama nakugira tuba turi mu rukundo ariko tuba dukikijwe n'abanzi. Igihe cyose uzaba uri mu rukundo ntuzaryoherwe cyane ngo wibagirwe yuko hariho umuntu utagukunda. Iyo uri mu rukundo ugomba kwishyiramo ukavuga uti impamvu nkunda uyu muntu ni uko hariho abantu banyanga. Iyo wishyizemo icyo kintu urukundo urarushobora, ariko niba wumva gukora ko ndi mu rukundo ngo ubu ngubu n'abandi barankunda uzaba wibeshye cyane, uzapfa vuba. Ni gutyo bimeze sheri wanje, ndumva nabize n'ibyuya byinshi, reka nkureke njye gukaraba turasubira mu kanya. Sheri hari icyo ushaka kumbwira tuva ntabwo acabura cyangwa se ushaka kunsezeranya? Icyo nagusezeranya
waba uri mu bibazo nyine twaba turi mu bibazo cyangwa nyine byose nyine bizaguma mbane nawe. Nyine kandi ukarabe kajya gukara ndagukunda biba bigaragaza ko ntabwo haba habura abanzi nyine batugenda. uzajya wiyitaho uzajya wiyitaho kandi ntabwo mari nyine ngo mwiteho gusa ndagukunda cyane. Ndagukunda. turasubira mu kanya. ndanashonje vayo nekere. Baje hangana no mu gihe cyawe nzabigukoresha. Cyane nzabikunda.